Murakoze cyane icyo navuga nuko kwa kundi bavuga mu Kinyarwanda Imana ntirenganya. Donc twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Ngira ngo niyo kipe yahuye n'ibazo byinshi cyane, byinshi. Hanyuma abanyamakuru ntabwo mwatworoheye akenshi ariko twakoze uko dushoboye turabikemura. Kandi ibibazo twasanze katubisanga tubizi twibwira ko tubizi byose ariko twaribeshyaga twasanze bikomeye cyane ariko twahanganye nabyo turabishobora icyo navuga intsinzi rero y'uyu munsi mu by'ukuri ntabwo twebwe cyo bugiye uko nyiza uko nayikuriyemo ntabwo ari ikipe yikubita mu gatuza ubundi ikora umurimo wayo ngira ngo no mu ntego za Kiyovu harimo ijambo ryitwa victoire nubwo gutsinda so gutsinda rero twebwe iyo dutsinze ubwo tuba twujuje ya ntego yacu nicyo cyabaye uyu munsi nta bindi bintu mbona navuga twakoze akazi ugomba gukora nyine kari kenshi kari kagoye kari kagoranye hanyuma rero byatugeje uyu munsi byabaye turabishimira Imana turabishimira nyine n'abakinnyi bacu hamwe n'ababatoza tukabishimira n'abantu bose batwizeye si benshi ndebye uko twatangiye ariko ngira ngo buhoro buhoro bazagera babona kwenda ko hari ibyo dushoboye ubu rero umunsi yari intango ubwo tugiye gukomeza n'icyo numva navuga murakoze perezida havuzwe byinshi bimeze nka vaka bimwe na bimwe bitasobanutse ku bijyanye n'ibibazo navuze ko mwasanze ibibazo byinshi byanabagoye wadufasha kutubwira bimwe mu bibazo bikomeye mwahuye nabyo ni byinshi cyane numva twasanze ikipe yasaga naho yagiye mu bibazo bikomeye kuva muri season ishize ibibazo by'amikoro ibibazo by'abakinnyi bagiye batatana ibibazo bya discipline y'abakinnyi kubera nyine ibibazo by'amikoro abari bahari barageragezaga uko bashoboye dufatanya nabo turagerageza turangiza saison ngira ngo muribuka ko mwe mu bikurikirana umunsi ku wundi imibare yerekana ko tugiye kugera mu cyiciro cya kabiri ngira ngo nta benshi batizeraga ko tuzagisimbuka twabashije kubigeraho ibyo ntawe wabibonye ngira ngo mwagize ngo ni hazari iri kubikora ko ntabwo ari hazari ni determination yacu niyo yatumye bigenda kuriya ibibazo rero by'imanza za FIFA bandi za FIFA nyinshi ngira ngo 8 imiliyoni hafi 140 z'ibihano byari byari bikomeye cyane uko byerekana ko nitabikira tuzabasha no gusubira mu kibuga ariko twabigenje buhora ikibazo ku kindi umunsi ku wundi tubigeraho ntabwo birava mu nzira neza nubwo kubitureba uruhare rwacu twarukoze ariko ngira mwabonye ko ikipe yakinnye umunsi haburagamo abakinnyi 8 kubera ibyo bibazo turizera ko iki kimundo kirangira nabyo byarangiye nabaguye ko uruhare rwacu twarurangije hasigaye uruhare nyine rwa FIFA hanyuma ubundi turizera ko ikipe twaberetse uyu munsi izaza mu isura nshya mu mukino utaha ubwo nabyo tuzamenya uwo munsi ugeze urugendo rwo gukemura ibyo bibazo bigeze mugiye guhuza gute uyu mwaka w'imikino mushaka uburyo ibibazo bitakongera kugaruka muri Kiyovu Sports muri uyu mwaka turizera ko nacyo yaduhagurukije ko twa nyine kuri ikipe muri ibyo bibazo urumva ntabwo turirinda kuvuga ngo ibi nibi ngo utangire tubikwite mu gatuzo ko nabwiye mu kanya hari akazi ko gukorwa ibyo tugerageza tuba twizeye ko wenda ari byo bisubizo bihamye niko tubyizera rero hari akazi bo ntabwo twatari novuye ngo byaranye ngo twatsiritse no gukomeza kwikomya nyine n'ababyibaba nk'iki no kwirinda kugira ngo nyine ntitugome mu makosa nk'ayo nk'ayabaye mu bihe byashize ubwo rero tuzakomeza dukora akazi ni kenshi namwe mutugire inama
burya niyo mutunenga mu kuma benshi ngo ntabwo akunda kunengwa ku maradio na televiziyo n'izindi media ariko biranatwubaka ibyo bintu akenshi abari mu inama so ntabwo byose biba bi negative yego hari umukinnyi mwategeye Emmanuel Arnold Okwi muzana mu Rwanda byasaga nkaho byarangiye agomba gusinya Kiyovu Sport birangiye agiye muri Kigali habaye iki cyatumye adasinya Kiyovu Sport ikibazo cyawo ku kiroroshye Okwi abakunzi ba Kiyovu bifuje kwagaruka muri Kiyovu abanza gushidikanya hashize igihe kirekire kwanza kuko abantu bifuje kwagaruka muri sezo ishize hanyuma ntibyakunda aza none hambira rero aza kuza haje turaganira ibyo yifuzaga ntabwo byari mu bushobozi bwacu kuvugisha ukuri ntabwo ari ndibaza ko atari ni si bibi so Okwi twamweretse kuri kwacu dufite ubushobozi dufite nawe yifuza ibindi hanyuma ndetse tugira n'ibyo twumvikana ariko ubwo hari waje yenda ku isogonda rikurikiyeho amwereka ko ibyo yifuza we yabimuha aramuyoboka nta kindi kirimo na ntawe twa Okwi yarebye inyungu ze kandi numva nta muntu wabimuhora ubwo niko byakenze nyine yahisemo okay SG cyangwa se izi komite tujyamo za nk'iz'imipira amaguru turabakorera bushake harwe n'umuntu ashobora kuba ari muri komite akaza kugira impamvu zituma atabasha gukomeza kwera yenda yabonye akazi kandi gashyashya cyangwa se yabonye izina opportunity hakaba yavuga ati yewe ntabwo nkibashe kubona umwanya uhagije ubwo rero bagenzi baratekereza bakareba batese kuko tumuri cyagende dushobora se kumwunganira yenda kugira ngo agire igihe gihagije kuri ibyo bindi kuko hano turabakorera bushake muri ibitubamo SG rero niba ari kore umwambajije yagize ngo opportunity ituma yifuza kugenda ariko nta kindi cyabaye rero twa ntabwo twamwemereye birumvikana turacyabiganiraho turacyareba niba yenda aho kazi kandi izo obligations zindi mwanya zimusaba niba hari cyo twamufasha we yenda kuko ntabwo tushaka kubaka ibintu birama ntabwo dushaka kubaka ibintu bya abantu ibintu bitakomeye so turacyaganira nawe turizera ko azakomeza nanya natwe nuko bimeze kubyerekeye team manager uwo twari dufite team manager mwaka ushize arahari n'ubu icyo dukora gusa turimo turamuha mission nshyashya muri association yacu nazishima azazikomeza ariko n'ubundi n'uwacu nta acyana umukozi wa Kiyovu nta kibazo gihari pe tuzabivuga igihe kigeze ntabwo tuzabivuga igihe kigeze ariko ni nziza zirutizo yakoraga biriho cyane ibyo twubakiyeho twebwe Kiyovu icyo twifuza ni munumva turi umuryango turi association ahubwo kutaba hamwe n'ibyo shyano tugomba kuba hamwe niyo haba mu ukosaye niyo yaba ukosa abari uwacu nawe turaganira tugakomezanya urugendo hari ubwenda yakoza kubera ko yari mu nshingano runaka yenda atashobora kuba adafite n'ubushobozi cyangwa se kiyo kuba bufite ariko bigaragara ko atabufite ariko wose turaganira agakomeza ibindi nta kibazo nta twebwe ntarindi banga ni ugukorera hamwe ntitukagiye muri filosofi nyinshi cyane match yose twinjira aha tuba dushaka kwitsinda igikombe si niki nta manota guteranya atatu ni igikombe so turi muri mu cyiciro cya mbere bivuga ngo minimum tunganya capacity n'amakipe yose ari mu cyiciro cya mbere so natwe dufite amahirwe ku gikombe sino ntabwo twazahangaha abandi si ukuntu babigenza ariko jyewe ntabwo numva ko ikipe yashingira ku muntu birashoboka n'amakipe ashingiye ku bantu ko nayabo ku giti cyabo ariko ikipe nka Kiyovu ni ikipe ya association ni ikipe y'abantu ni ikipe y'abakunzi ntishobora gushingira ku muntu umwe perezida trezorier umunyamabanga mukuru n'abandi bose batandukanye twese turi amakarita buri wese akora role ye
uko gushyira hamwe niko gutuma dushobora kugira ikipe ikomeye ntabwo ikipe gyewe yubakiye ku muntu umwe nka Kiyovunyi gyewe nyiyumvamo numva ko na wa unduza kogeza na wundi utanga magana ngayogura amazi n'utanga miliyoni twese one voice turi kimwe so rero ntabwo gyewe nifuza Kiyovunyi ishingiye kuri gyewe ko ngiye ndi mu gikoni cyo kimwe nabo dufatanije twese turi mu gikoni twebwe turakora kugira ngo abakinnyi basohoke ku kibuga babahe prestation nziza uko bishoboka batahukana insinzi niko kazi kacu ntabwo ari uko kwiyerekana ndahangaha kubera ko yena mpagarariye abo bantu ariko ntabwo ngiye mbereho kugira ngo ngiye mvuga ngo ngiye n'icyovu no ndi karita muzinde nicyo navuga. Okay.